kapugiye baranyara hano nakuragarira hepfo hari ya hepfo munyagaje koraga wizira iki kujya mutahamye nje ubundeba n'izi bintu bijyanye n'ubugasho bose ntago nakubeshye ko nakoraga kazi ko mu rugo ariko baranyirukaga Aya nago ndibanira nakoraga nahakoraga neza bose rwose namukoreraga neza kugiye rwose bose nakoreraga namukoreraga neza yanamembaga neza ariko ikosa rimwe baranyirukaga niko sha wizi biki kugira ngo mbone kujya kubuhakaza ndeba nizo bubaje ariko ibintu nize sibyo nkora ndavugisha kuri ndamudoka yo kwereka ukazi reko bagashobora niwe urakoze urakoze n'ukuri n'ukuri n'amakazi zagukorera neza n'ukuri kandi nunyura mu muriro mwinshi nuzasha Nucamu mazi menshi nazagutemana Nunyura mu muriro mwinshi nuzasha Nucamu mazi menshi nazagutembana Okukiyo mana ari nye mbaraga Giye menshi Bitewe n'ibibazo mfite Aka kabati nubwo kataruzura Ngiye kukagurisha Niyi radio yanjye niyo ndayigurisha nyuma n'izi ntebe nzayishakira umukiriya urabyemera cyangwa ntubyemera reka reka nawe ukwiye kugurisha ibikoresho byo muri uru rugo ubigurisha utese kubera iki bishoboka bite ko wagurisha ibintu byo muri uru rugo ntabyo nshaka ntabyo nshaka ariko ma aka kabati n'izi ntebe na radio hari ibya papa waberetse akabigurisha kwa mukobwa we ujya kumfatanya naso ntasoni Kwetu jamu urukonde na birambi. Laka nijende ni sile nomu kakura. Kwanza wa mbiku nisha mga bieni. Urashaki chihano? Ndashaki nebe, ndashaka kabati bijezi gabi. Nga bimbo nerasi? Kwa bikubo nera turabifi. Na namani. Ndamu kurangira ha nari. Neje akoreramo hari. Tugende munyereke. Ubundi byo ikapo wabishyize hasi ko wageze. Yasa tuni yikoza ndabizi bose. Nibyo nize gye. Dore kazi. Dore ngaka. Nindi mashini hariya. Bawo dore yoza. Ningi nimba dore ngizi. Dore n'izindi hakurya ho. Ndumva nta kindi isigaye nuko isigaye no kuvuga yewe urakoze n'ukuri sawa urakoze n'ukuri nzakora neza n'ukuri nzakora akazi urakabonye kose yawe dore ngiriya ubwo ejo urakoze nanjye nzakora neza kandi nzagushimisha Mabuja, makuru. Kime? Ni karibu hano turabasa. Karibu.
Si, ko ubona ujana muri atari yacu. Ndashaka intebe, ndashaka kabati. Mubwiye ahubwo ibiciro kuko bihagaze hano. Kuko biri kose byose turabiguha. Ugira ikibazo ntacyo tudafite hano dukora intebe, utubati n'ubona tutaruzura, ariko ibi byose. Ibi byose turabikora turabiguha. Sono nyine nafite namadosiye bari banzanye nandi kuri kuyaturanye ndaje gutanya igwezi yasinye ndaje nyabereze mu kanya apse na yindi ganda ufite munsi taraturanye sorry kabisa nibutse ko umugore ejo yari yagiye gushaka akoresha igikoresho amahamagara wa mutipi ando Yesalo. Wagira ku kazi wihuse ko nshaka mukanya kuba hari aho nshaka kujya. Nari ngeze hano muri gare gacye ariko. Ndaje biriya bintu ninjye twari twavuganye. Ubu ninjye manager, ninjye usigaye ndi manager bose. Ubu aka kanya ndaje mugeze hano muri gare ariko ngiye kwanza kujya muri salo kwihugushije. Ei, sawa ngawe ukoresha iminota mike kabisa nsange ku kazi. Sawa. Sawa murakoze cyane. Ambwira ko mwavuganye 300 n'ibyo byose bizabona mu mwaka.
Avanse byibura buriya nta kibazo rwose urabizi ko nari umukozi wawe kandi nubwo habaye biriya nagarikwa byari ngombwa ahubwo ibyo byararangiye n'ibihumbi 150 andi ukazayazana ubona ibikoresho byawe nta kibazo 150 kandebe ndumva hano mfite 100 Mă rog, hai, ești bun din ala, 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 ești Angi bogegare na usanze narigi. Uko biri kose reka ngire. Sawa sawa. Urakoze cyane. Sawa uzangure neza shanza urabeze se nubeze ko uri umuntu wanje se bose wanje. Sante sana murakoze cyane. Eh uracyase tanga tere ko shanza. Eh oya ni bisanze irya ni imana. Ni imana indi mu kazi.